NSANZIMFURA Keddy ni umwana mwibuka sagaye ava muri Kiyovu bavuga bati ntago ari yuzuza imyaka Kiyovu yamusinyishe donc ataragize imyaka APR twe twemerewe kumujyana biba birebire icyo gihe Kiyovu ari ifite umuyobozi wari wungirije ari we uyu mugabo ufite etage nyamirambo amwita nde uyu musaza Kiyovu muri Kiyovu Theodore kabisa ewa navuga ati tuzanagera no muri FIFA APR barumvikana iba amafaranga iramutwara Keddy yaje kugira ibibazo nawe by'ubukungu murabizi yaje kugura inzu mu mafaranga bamuhaye agenda yikinamo akantu ka biari hari ya na za kigeri abitwa barage baramugaragura inzu iza kugurishwa ngo yashyizeho icyangombwa cy'inzu yarakubiswe atangira gucanganya ikirwa bi umupira uramunanira ariko muri ubuka injira muri APR kona diri yari aramukunze kimwe mu bintu byamuteranyije na diri cyane usubije hasi kariyeri kubera kuba umwanya wo gukina Casemiro yageze amutwara umwanya kuri gatandatu ruboneka ku munani nazagira uwipima barabizi mu Rwanda indi myaje waraboneka ubuhari noneho akora ikosa yandikira umwe mu bayobozi bakuru bakomeye ni mugango bakuru bakomeye muri APR yamwandikiye SMS nta muntu gipfa guhamagara general kirazira amwandikiye SMS arambwira ati byashoboka umwaka wa mbere ushize ko natizwa muri Kiyovu ko mbona umutoza utankinisha ashobora kuba atankunda Axel kugira ngo duce amazimwe mu gisirikare bigenda bite kugira ngo duce amazimwe bigenda bizanye afanda afande yarabigaruye kugira ngo akemure ikibazo azwira banyirabo yabibwiye uhitwa mupenzi eto arambwiye ati mupenzi eto mukurekereye icyozo cy'uwo mwana ko afande ntiyabona umwanya wo kuza muri two petit detail twanjye mupenzi eto niwe wari warazanye adire icyo yakoze aho nawe kujyamo hagati ngo balance abe yaganiriza adire wenda atamwereka ikibazo uko kimeze yahaye adire message teke uko yari imeze adire barayibonye arabutangiye kundega yabyibuka rwose turi kwisomera ka cyayi hari azakaguwe yaje kumfata muri Suzuki y'umutuku afiuminga cyane arakara kata mu nzu ye ameze nk'umuntu ugiye gusenya inzu ngo nawe agakubita nawe adire uri mu biki watuje wakwakiriye ngo lopetira akavuga ibintu byinshi akavuga ibintu ilaroze badakora imyitozo ku rwego ruhagije umwana adire yarajya mu cya blacklist nta kindi cyagombaga kuba bamutiza muri marine mu mutwe bamukubita muri marine bamutijemo bigeza aho ngaho ikose yakoze ageze muri mari na kugira ngo riranze kariyeri ye nubundi akomeza ibikorwa bye ariko sinzira abantu barimeje mari ne yaramwirukanye yakora cyane kugira ngo nubundi agaruke ku rwego mari ne yaramwirukanye kwasamanzi yaramwirukanye bamuhaye yakoze rape namaga mara pera avuga ati mwana mu musubirane ntago dushobokanye rwose mu mugaruye so rero ukoze ageze se muri za mari mari ne yaramusezerere kamwe umwana watekereje watekereje yananiye kwiyakira yananiye kwiyakira sezo ikirangira ibaro wese bayimuha amasezerere muri mari ne atazakomeza ariko we murebe ikintu kimibare niba kitazakiza kuri YouTube no kuri Diane ari kuvuga ngo yabishoje mundebere mwebwe no kandi bare nta nibe mamaretse guys mamaretse bya YouTube uyu muntu rero yagize icyo kibazo dukomeze yes cyo kutabona umwanya uhagije wo gukina asubira inyuma muri marine baramwirukana ubwo APR ari gukora iki kintu umuntu watunguranye n'indashimiye Diane nzotanga byagenze gute nzotanga nanjye nzotanga atunguranye ntabwo nzotanga atunguranye kubera ko
APR FC ifite abadefanseri benshi. APR FC nibiteganya kuzana Nessi ifite Clement, Clement ari waravunitse ariko yagarutse ifite buregeya press. Mubare kuri kabiri, mubare ku right back. Ukoresha bamuzana. Yavuye muri Muhanga aguze mu right back. Kabiri ko afite umukinnyi. Ufite ino wenyine. Ufite ino mbolenga. Wenyine. Umve impamvu zotanga twavuga ko yatunguranye. Bajye gusigarana fitina wenyine kuri kabiri. Urumva byirengero Jiribero kina kuri kabiri ntagara urwego rwa APR urebye n'imyaka afite. We yasigayemo. Jiribera cyarimo buryo ariko ugereranyije nzotangana Jiribera nzotanga niwe umuza imbere yo bizinzo yizo ko kivuga kubundi niki kivuga ko bitazaba umukinnyi ukina kuri kabiri none se yagura ndeba mu Rwanda perhaps ni unica zombarenga fitina mu Rwanda wagura nde mu Rwanda wagura ni ngombwa se kugura mu Rwanda bagura hanze birashoboka APR siracyari ku isoko mu defense azagura mu defense central bakeneye abandi zagura mu defense mu transfer zagura mu defense gutaramugura ko kandi mu kimye imbere bazamuka zotanga ibintu bya bendi batatunguye zotanga atunguranye ko mu bench kuri yo kuri yo marenga uwiduhaye Abubakar nje sinari bwana mubona umwana ngo yavuye muri Heroes agize muri APR yategira imvune akigira muri APR agira imvune ikomeye cyane yivuza nk'amezi 5 agarutse rera sanga yamenira nta muntu wari umunzi nta match rimwe akina no kuri no kuri bande tushye wenye imana Irshad parfait Irshad yari yageze gukoreshwa gacya muri seza ariko no mwanya wa gukina wari muke ya nk'umukino ukina hagati abakinnyi babuzwe muri mediana ya APR ni benshi batatu haguzwe Pichu haguzwe Shibubu haguzwe Tade Olwanga bya byumvikanaga ko nawe batarana mu Rwanda yakinaga eh muri seza bya Shaboner uya Shaboner rero ikesiye iri hari Boneri APR yakoresheje foro zose zikomeye iramwingira ambwiye ati guma hano mbere ko batangaza Tedoranga na Pichu yarafite contrat ya APR kumeza ariko afite namakipe atatu yanda mushaka ari ikipe ya Dubai hari ikipe ya Stade Tunisien yo muri Tunisie hari ikipe muri Libya ntaramenye nozangane na la ikipe ya ikipe yatangaje nuze Gilbert ko bari kujyana yo oya ari kujyana na Chutz Gilbert yatangaje nagari bone eh so Axel Horaho namwandikiye ninjoro abibangombwa ko ajya kuryama namwandikiye mu rukerera abangombwa ko ajya kuryama atarambira ikipe ari kazayimbwira niwe umuhagarariye ajya mufasha mu bijyanye nyine na no kumumanaginga ubone na makipe abiri yamwifuzaga rime ikipe ya Stade Tunisien yo muri Tunisia ndetse n'ikipe ya Club Sportif Sfaxien amakipe abiri meza bafite link nziza n'abarabu kubera ko APR imaze igitozwa n'abarabu donc kone izo offre rero ariko ko we wanatekereza ko ageze donc muri la monde arabe cyane ko afitanye connection n'uburayi za Espagne n'ahandi aratekereza ko ashobora kumara y'umwaka umwe cyangwa se imyaka iragenda giburayi ambitious akasino no gukina kugana n'uburayi kandi ariko kujyayo we yifuje kuguma muri APR nyuma yaho yashatse kuguma muri APR yifuje yifuje kujya kamwereke ntabwo yabyifuje yarafite kujya muri Stade ndavugana n'ibintu byose twebwe yifuje kuguma muri APR uri ni ashawe direct nanye mwereke ni APR yarafuje yongera ka message ari kandi kuri agent yendere kuri reality yendere kugiha nambira gute message kandi mu buryo cyatumye uri bikakisera tubwira ngo iyo message ni biragaragara ko afite indege reka twumve position ye nawe muri yawe biragaragara ko afite indege igomba kumujyana muri Tunisia Tagari Tunisia ni Libya yagiye kubara iminsi ne muri man nibigera kuri Casemiro nibigera kuri Casemiro none fundi muri Libya ntazajyayo Casemiro Libya nibigera kuri Casemiro reka ngufashe yaba Libya kuba yaragiye gikuvuna yagomba kugira Casemiro impamvu yanze gusinya amasezerano na APR irumvikana reka mbigufashe tureke tutazana speculation ngo yashatse kongera APR rya APR yiyangaje mu gusinyisha Tadeo Rwanga nyuma yuko deal ya Casemiro yaramaze kuvuga no ndabigusobanura mu buryo bworoshye burese yakumva Axel niwe avuze ko Casemiro afite indege imujyana muri Kenya kandi koko yabivuze ntiwabivuze narabivuze itike barakansoringe itike yarakansoringe ku bushake bwe banze ubyumve ikansoringe kuko yari afite ibiganiro n'ubuzi bwa APR baragenda barabikora bamuha offre arayibona ikipe irensista iramusaba imwoherereza ibimubwira n'ibyumwajawe take it ubyisomere naga ari ngombwa yuko wenda nirwa nkugora dore natse bifata ni yajawe uyu ni yajawe bifata ubyisomere wenda utajya ngo nibyo ndi kwimba ibyo rero yakoze yaramubwiye ati wowe ibintu bya APR bagiye kumona abakinnyi b'abanyamahanga kandi nibaza nta kikubwira kuzakina offre bari kuguha muri Libya baraguha inziza kurushaho urabona amafaranga arutayo APR guha in terms ya salary ndetse na in terms ya signing bonus ubwo APR yamubwira ngo kubera iki imugirizo nama byarukubera iki urumva APR yiri kumugira inama yo kujya muri Libya bivuze ngo umukinnyi we APR yamugira inama yo kujya muri Libya kandi tubwira yuko ashaka kumusinyira
Yo ngira ngo navuze ko ashaka kumusinyisha. Ubwo Kasemire wo ndavuga ko yashaka kuguma muri APR. Hari batereye mu gihe ntamwe ngajya muri APR. APR iramubwira ati n'ukugira ikintu turi kuzana. Iyo mugira inama ntabwo warayovuze. Cyangwa n'ubugiye ngo APR izafasha abantu bakinyi bose. No APR ifite izenyu mu kwa Kasemire muri Libi. Ifite izenyu. Oya mugira inama ngababye. Baravuga ati dukugira ikintu turi kuzana. Wo bigira muri Libi. Kasemire. Kasemire. Iya barugende kwa rageke. Makunya neza to by God say kafite 23 ans. Kasemire yaba arusha kugenda. Casemiro ntabwo yongera amasezerano mu ikipe ya APR. Casemiro yanze offer ya APR kuko afite offer muri Libya, yagiye muri Kenya nyuma amara y'iminsi ine ibinkubwira wabibaza Emery Bayisenge. Aba n'abantu bo mu muryango iwacu bireka ibinkubwira business ibyo byo byose. Yamaze iminsi ine muri Kenya. APR ifuza Casemiro kugira ngo twebwe no kugira ngo ngo amakuru twe kuko yararimo gushaka ibyangombwa bimenyemerera kugenda. Yaragiye amara iminsi ne muri Kenya birakunda arabifite n'amafaranga y'ikipe yarayamwoherereje. Igisigaye we ni ugusohoka akagenda, ariko APR yo ntabwo abantu bose bashidikanya. Abakinnyi bose yifuje kubongerera n'abajiri bere mugisha kubera iki n'abakinnyi batangaza ayi nangira mutanga kubera iki ntabwo yagiye APR ntabashaka kugumana mpamvu ndese ndaga tubyoroshye APR y'umwaka none se kucyumva kutamubura kandi mushu n'ubu nancuti zangongerera none se kucyumva kutamubura akwizigira ka dukore mahano flow hari ukuntu abantu bafashe APR bayifata nka gereza kandi sibi APR ngo ntiyafata ngo kashaka Casemiro ngo ntiyayangira kubera iki none se nta kipe yatanga amafaranga ngo shape ibyo bamuha ibyo bazamaha muri Libya amba mabwira ko namenye n'uko ndashaka kuvuga nabyo ndabizi yego Libya yamuha amafaranga menshi kurenza muri APR bihagazeho niwe yazi nibwo zina umubaje yatubwiye twumve kuko ko APR cyatanga impamvu ntayavuga turebe na yakoze abandi bakiri none se source yawe itari umu agent w'umukinnyi niyihe yibe reka tubyoroshye Casemiro ntabwo azongera amasezerano mu ikipe ya APR azajya muri Libya hanyuma bakaba kuko yarashoje amasezerano yirukanwa hanyuma batije abakinnyi babiri ikipe ya Mukura Victory Sport barimo rutayiza mu Mugunga Yves ndetse na Ishimwe Anseti hanyuma undi muntu barekuye ni Juma Nizeyimana reka